Igitabo Intambara Ikomeye, igice cya 25. Amategeko y'Imana ntahinduka. Mu ijuru ingoro y'Imana ihera kwirakinguka, isanduku y'isezerano yirimo iraboneka. Iyo sanduku yari ahera cyane mu cyumba cya kabiri cy'ubuturo bwera. Imirimo yakorerwaga mu ihema ry'ibonaniro ryo mu isi yabaga ari igicucu cy'iryo mu ijuru. Icyo cyumba cyakingurwaga gusa ku munsi wo guhuza no kweza ubuturo. Nyamara iryo tangazo rivuga ngo mu ijuru ingoro y'Imana ihera kwirakinguka, isanduku y'isezerano ry'Imana ihera kwiraboneka, ryerekana gukingurwa ko ahera cyaneho mu buturo bwo mu ijuru mu mwaka w'1844 ubwo Yesu yahinjiraga agiye kurangiza umurimo wo guhuza abantu n'Imana. Abakurikiye umutambyi wabo ukomeye kubwo kwizera ubwo yatangiraga umurimo we mu cyumba cy'ahera cyaneho mu ijuru, babonye isanduku y'isezerano. Ubwo bigaga iki cyigisho cy'ubuturo bwera, basobanukiwe n'impamvu Umukiza yahinduye umurimo we, bamubona akorera imbere y'isanduku y'isezerano ry'Imana yerekana amaraso ye yaviriye abanyabyaha. Isanduku yari mu ihema ry'ibonaniro ryo mu isi yari irimo ibisate bibiri by'amabuye byanditseho amabwiriza n'amategeko cumi by'Imana. Kuba yarimo amategeko y'Imana byayihaga agaciro gakomeye no kwera. Ubwo urusengero rw'Imana rwo mu ijuru rwakingurwaga, isanduku y'isezerano yagaragaye mu cyumba cy'ahera cyane cy'ubuturo bwera bwo mu ijuru. Amategeko y'ijuru yari abitswemo, ya mategeko yatangajwe n'Imana ubwayo mu rusaku rukomeye rw'inkuba ku musozi Sinai, kandi akandikishwa urutoki rw'Imana ku bisate by'amabuye. Amategeko cumi y'Imana yagaragaye mu buturo bwera bwo mu ijuru n'umwimerere w'ayanditswe ku bisate by'amabuye akandikwa na Mose mu bitabo by'amategeko, ntacyo yari anyuranyeho. Abaje gusobanukirwa neza n'iyo ngingo y'ingenzi babonye ukwera n'imico idahinduka y'amategeko y'Imana. Bwabaye ubwa mbere basobanukirwa n'umurego w'amagambo y'Umukiza ubwo yavugaga ati, kandi ndababwira ukuri yuko kugeza aho ijuru n'isi bizashirira, amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato kugeza aho byose bizarangirira. Amategeko y'Imana ahishura imigambi yayo, agasobanura imico yayo, azakomeza kuba umuhamya ukiranuka w'Imana. Nta tegeko na rimwe ryakuweho, nta nyuguti cyangwa agace kayo gato kahinduwe. Umunyazaburi ati, Uwiteka, iteka ryose ijambo ryawe rihora mu ijuru rihamye. Amategeko ye yose arahamye, yakomerejwe guhama iteka ryose. Hagati mu mategeko cumi hari itegeko rya kane nk'uko byari bimeze igihe Imana yatangirizaga ku musozi wa Sinai, iti, wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi itandatu ujye ukora, aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose, ariko uwa karindwi niwo sabato y'Uwiteka yawe. Ntukagire umurimo wose uwukoraho, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko iminsi itandatu ariyo Uwiteka yaremyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhukira ku wa karindwi. Nicyo cyatumye Uwiteka aha umugisha umunsi w'isabato. Akawuza. Umwuka w'Imana yashyize imbaraga mu mitima yabo bigishwa b'ijambo ryayo. Bahereye ko banyurwa n'ibyo babwiwe ko ubujiji bwabateye kugomera Imana, ntibita ku munsi umuremyi wabo yaruhutseho. Batangira gukora ubushakashatsi ngo bamenye impamvu baruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru mu cyimbo cy'uwa karindwi wejejwe n'Imana. Nta mpamvu babonye mu byanditswe byera igaragaza ko itegeko rya kane ryakuweho cyangwa se ku isabato yahinduwe, maze umugisha wahawe umunsi wa karindwi mbere hose ugahabwa undi munsi. Bihatiraga cyane kumenya no gukora ibyo Imana ishaka, ariko bamaze kubona ko bo ubwabo bishe itegeko ry'Imana, bagira agahinda kenshi mu mitima yabo, maze berekana ko batunganiye Imana bakomeza isabato yayo yera. Benshi bagira umwete wo kwamamaza kwizera kwabo. Nta n'umwe utarasobanukiwe n'uko ubuturo bwo mu isi bwari igicucu cy'ubwo mu ijuru. Amategeko yari mu isanduku y'isezerano mu buturo bwera bwo ku isi yari kopiya y'umwimerere yo mu ijuru, kandi kwizera ihame ry'ubuturo bwo mu ijuru bisaba kwemera amategeko cumi y'Imana no kwitondera itegeko rya kane ryo mu mategeko cumi. Aha niho hari ibanga rikomeye ryarwanije ibyanditswe byera bigaragaza umurimo wa Kristo mu buturo bwo mu ijuru. Abantu benshi bashaka gukingura urugi Imana yakinguye, maze bagakingura urwo yakinze. Ariko wa wundi ukingura ntihagire uwashobora gukinga, wa wundi ukinga ntihagire ushobora gukingura. Yaratangaje ati, dore ngushyize imbere urugi rukinguye kandi nta muntu ushobora kurukinga. Kristo yakinguye urugi cyangwa yatangiye umurimo wo mu cyumba cy'ahera, nuko umucyo we urasira muri urwo rugi rukinguye rwo mu buturo bwera bwo mu ijuru, maze itegeko rya kane rirasirwa n'umucyo werekana ko riri mu mategeko icumi yarabagiranaga, ariko rikarusha yandi umucyo mwinshi nta muntu ushobora gukuraho icyo Imana yashyizeho. Abemeye umucyo werekeye ku murimo wa Kristo no ku guhoraho iteka kw'amategeko y'Imana babonye ko ariko kuri kwatangarijwe mu byahishuwe 14. Ubutumwa bwo muri iki gice burimo imiburo y'uburyo butatu iteguriza abatuye isi umunsi ukomeye kugaruka kwa Kristo.
Itangazo rivuga ko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye ryerekana iherezo ry'umurimo Kristo akorera abazaragwa agakiza. Riteguza ukuri gukwiye kwamamazwa kugeza ku iherezo ry'amasengesho Kristo asabira abanyabyaha ku ntebe y'imbabazi, maze agaruke ku isi kujyana ubwoko bwe yicunguriye. Urubanza rwatangiye mu mwaka w'1844 rurakomeje kugeza ubwo rw'umuntu wese ari uwo mu bapfuye n'uwo mu bazima ruzaba rurangiye. Ibyo bizarangizwa n'uko uriho wese n'utariho atsinze cyangwa atsinzwe. Nuko rero abantu bakwiriye kwitegura kuzahagarara imbere y'intebe y'imanza, ubutumwa butangariza bose kubaha Imana no kuyiha ikuzo, bagasenga iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko y'amazi. Ingaruka yo kwakira ubwo butumwa yavuzwe muri aya magambo, abo ni bo bakomeza amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Kugira ngo abantu bazabe biteguye umunsi w'urubanza, bakwiriye gukomeza amategeko y'Imana. Ayo mategeko niyo azakurikizwa mu rubanza. Intumwa Pawulo aravuga ati, abakoze ibyaha bazi amategeko bazacirwa urubanza n'amategeko ku munsi Imana izatuma Yesu guca imanza z'ibihishwe byose. Maze aravuga ati, abazakomeza amategeko bazatsindishirizwa. Kwizera niko nyambere mu gukomeza amategeko y'Imana, kuko utizera bidashoboka ko ayinezeza. Igikorwa cyose kidakoranywe kwizera kiba ari icyaha. Marayika wa mbere ararikira abantu kubaha Imana, kuyihimbaza no kuyisenga nk'umuremyi w'ijuru n'isi. Kugira ngo ibyo babigereho, bakwiriye kumvira amategeko yayo. Umunyabwenge yaravuze ati, mwubahe Imana kandi mukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Tudakomeje amategeko no gusenga kwacu ntikwanezeza Imana. Uku niko gukunda Imana ni uko twitondera amategeko yayo. Uwiziba amatwi ngo atumve amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Igikorwa cyo gusenga Imana gishingiye kuko ari yo muremyi, kandi ibyo yaremye byose bikaba ari yo bikesha kubaho. Kandi muri Bibiliya hose, kuyubaha no kuyisenga kuruta ibigirwamana by'abapagani, ukuri kw'imbaraga yayo yo kurema kwarerekanywe kandi kwaravuzwe. Imana zose z'abanyamahanga ni ibishushanyo, ariko Uwiteka niwe waremye ijuru. Nuko rero mwangereranya nande twahwana? Ni kuwera baza. Nimwubure amaso yanyu murebe hejuru. Ninde waremye biriya? Ni kuwiteka waremye ijuru avuga. Imana ubwayo niyo yaremye isi irayibumba. Nige Uwiteka nta wundi ubaho. Umunyezabuni nawe yaravuze ati, nimumenye yuko Uwiteka ariwe Mana, niwe waturemye natwe turabe. Nimuze tumuramye twunamye dupfukamire Uwiteka umuremyi wacu. Ibyaremwe byose biri mu ijuru biramye Imana kuko ari umuremyi wabyo, bayiha ikuzo. Mwami wacu Mana yacu, ukwiriye guhabwa ikuzo no guhimbazwa n'ubutware koko, kuko ari wowe waremye byose. Mu byahishuwe 14, abantu bose bararikirwa gusenga umuremyi, kandi ubuhanuzi butwereka inteko y'abantu nk'umwero w'imiburo y'ubutumwa bw'abamarayika batatu, inteko y'abantu bakomeza amategeko y'Imana. Rimwe muri ayo mategeko ryerekana ritunguye ko Imana ari umuremyi. Itegeko rya kane riravuga riti, umunsi wa karindwi ni isabato y'Uwiteka Imana yawe, kuko iminsi itandatu ari y'Uwiteka yaremyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhuka ku wa karindwi. Nicyo cyatumye Uwiteka aho umugisha umunsi w'isabato akaweza. Ku by'isabato, ahandi Uwiteka yaravuze ati, ni ikimenyetso kugira ngo mumenye ko ndi Uwiteka Imana yanyu. Kandi impamvu yatanzwe ni iyi, kuko mu minsi itandatu Uwiteka yaremye ijuru n'isi, ku wa karindwi akarorera akaruhuka. Agaciro k'isabato ni uko ari urwibutso rwo kurema, ihora igaragaza impamvu y'ukuri dukwiriye gusenga Imana kuko ari umuremyi natwe tukaba ibiremwa byayo. Isabato rero ni urufatiro rwa mbere rwo gusenga Imana kuko yigisha ukuri gukomeye kandi mu buryo butaziguye, nta yindi nyigisho ibigeraho. Urufatiro nyakuri rwo gusenga Imana ntirushingiye ku munsi wa karindwi gusa, ahubwo kuramya k'ukuri kugaragarira ku itandukaniro riri hagati y'umuremyi n'ibiremwa bye. Iki cyigisho gikomeye ntigikwiriye kuba akashize kandi ntigikwiriye kwibagirana na rimwe. Byari ngombwa ko k'ukuri gukomezwa mu bwenge bw'abantu, yuko Imana yatangarije isabato muri Edeni ikazahora itwereka ko ari yo muremyi wacu no kuba ari yo mpamvu ituma tuyisenga. Iyi isabato ikomezwa ku isi yose kandi ikigarurira ubwenge n'ibitekerezo by'abantu, bakayoboka umuremyi wabo, bakamwubaha kandi bakamusenga. Ntihaba hakibayeho gusenga ibigirwamana, ubuhakanyi cyangwa kutizera. Gukomeza isabato ni ikimenyetso cyo kubaha Imana y'ukuri yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko y'amazi. Hazakurikiraho ubutumwa butegeka abantu gusenga Imana no gukomeza amategeko yayo, cyane cyane bazaba bahamagarirwa gukomeza itegeko rya kane. Uretse nabo bakomeza amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera nk'ukwa Yesu, marayika wa gatatu aburira indi nteko y'abari mu bicumuro bikomeye kandi biteye ubwoba agira ati, umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo ni we uzanywa ku nzoga y'umujinya w'Imana. Ubusobanuro bw'ukuri bw'ibi bimenyetso byakoreshejwe burakenewe cyane kugira ngo ubu butumwa bwumvikane. Inyamaswa isobanura iki? Igishushanyo n'ikimenyetso se byo ni iki?
Intangiriro y'ubuhanuzi bubonekamo ibi bimenyetso ni mu byahishuwe 12 ku kiyoka cyihatiye kurimbura Kristo mu mabyiruka ye. Icyo kiyoka ni Satani mu byahishuwe 12 umurongo wa 9. Niwe wahagurukiye Herode ngo yice Yesu akiri uruhinja. Ariko umutware w'abakozi ba Satani mu ntambara arwanya Kristo n'abamwizera mu binyejana bya mbere by'imyaka ya Gikristo ni ingoma y'Abaroma mu gihe itorero ryayoborwaga n'ubupagani. Ubwo ni ubwa mbere Satani yigaragarizaga mu kiyoka. Ubwa kabiri yigaragarije mu kimenyetso cya Roma ya gipagani. Mu gitabo cy'ibyahishuwe ibice 13 umurongo wa mbere kugera ku wa 10 handitswe indi nyamaswa isa n'ingwe ikiyoka cyahaye imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ububasha bukomeye. Iki kimenyetso nk'uko abaprotestani benshi babyizera cyerekana ubupapa kuko ari bwo bwarazwe imbaraga n'intebe y'ubwami n'ububasha bukomeye byahoze ari iby'ingoma ya kera y'Abaroma. Iby'inyamaswa isa n'ingwe byavuzwe bitya ngo ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana. Maze ibumburira akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose z'amahanga yose. Ubu buhanuzi buri hafi guhana n'ubusobanuro bw'agahembe gato ko muri Daniyeli igice cya 7 nta gushidikanya bwerekana ubupapa. Bwahawe imbaraga ngo bumara amezi 42. Ubuhanuzi bugakomeza bugira buti mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica kandi ngo nihagira ujyana abandi w'iminyago nawe ubwo azajyanwaho umunyago kandi uwicisha inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota. Amezi 42 ahwanye n'igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bihwanye n'imyaka 3 n'igice cyangwa iminsi 1260 yo muri Daniyeli 7 igihe ubupapa bwamaze burenganya abantu b'Imana. Iki gihe nk'uko byavuzwe mu bice bibanza cyatangiye ubwo ubupapa bwahabwaga isumbwe mu mwaka wa 538 rikarangira mu mwaka w'1798. Icyo gihe papa yafashwe n'ingabo z'Abafaransa aranyagwa ajyanwa mu Bufaransa maze ubupapa bukomereka uruguma rwica ubuhanuzi burasohora nihagira ujyana abandi b'iminyago azajyanwaho umunyago. Kuri iyi ngingo haduka ikindi kimenyetso. Umuhanuzi ati nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yari ifite amahembe 2 nk'ay'umwana w'intama, umurongo wa 11. Imyitwarire yayo n'imigendere yayo byerekana ko ishyanga ishushanya ritandukanye n'andi mahanga ashushanywa n'ibimenyetso byabanje. Amahanga akomeye yategetse isi yeretswe umuhanuzi Daniyeli mu bimenyetso by'inyamaswa zo mu ishyamba zaje zikurikiranya mu gihe imiyaga ine yahuhaga mu nyanja nini. Mu byahishuwe 17, marayika yasobanuye ko mu buhanuzi amazi agereranya abantu, amoko menshi, amahanga menshi n'indimi nyinshi, naho imiyaga igashushanya intambara. Imiyaga ine yo mu ijuru ihuha mu nyanja ngari yerekana kunesha no kwivumbagatanya kw'ingoma uko zagiye zisimburana ku isi. Ariko inyamaswa ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama yo yari ivuye mu butaka. Mu cyimbo cyo guhigika izindi ngo yiyimike ubwayo yari ikimenyetso cy'ishyanga ry'abantu bavuye mu gihugu kitahoze gituwe n'abantu gikomeje kugira amahoro n'amajyambere. Iyo nyamaswa ntiyakomotse mu bihugu by'amahanga yo mu isi ya kera, aribyo byahubanganyaga inyanja n'abantu, amoko menshi, amahanga menshi n'indimi nyinshi. Igomba kuba yarakomotse mu gihande cy'iburengerazuba bw'isi. None se ni irihe shyanga ryadutse mu isi y'ubu ryariho mu mwaka w'1798 nyuma ya Kristo ryatangiranye ububasha rigatangirana amasezerano afite imbaraga rigakomera kandi rikarangamirwa n'isi yose? Uko icyo kimenyetso cyakoreshejwe byerekana ko nta kibazo kirimo. Ishyanga rimwe kandi rimwe gusa niryo rikwiranye n'ubusobanuro bw'ubuhanuzi bukerekana budakebakeba ko ari Repubulika Zunze Ubumwe za Amerika. Kenshi kandi hafi y'amagambo yose yakoreshejwe n'umwanditsi w'inyandiko zera, ayakoreshejwe n'abanditsi b'ibitekerezo basobanura umwaduko n'amajyambere y'iryo shyanga. Inyamaswa yabonetse ipfunutse mu butaka mu isi kandi dukurikije abasobanuzi, ijambo ryakoreshejwe ryo kuzamuka gupfupfunuka mu butaka risobanuye uko riri n'ukumbura, n'ukumera, n'ukurasuka nk'imbuto. Kandi nk'uko twabibonye, ishyanga rigomba gukomoka mu gihande kimwe cy'isi kitari cyarigeze guturwamo. Umwanditsi w'ikirangirire yasobanuye umwaduko wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika agira ati umwaduko wacyo kivuye mu busa n'ibanga. Kandi ati nk'uko imbuto itagira urusaku twarakuze tuba ingoma y'igihangange. Townsend, the new world compared with the old. Ikinyamakuru cyo mu Burayi mu mwaka w'1850 ku rupapuro rwacyo rwa 1662 cyavuze ko Repubulika Zunze Ubumwe za Amerika ari ubutegetsi butangaje bwavutse mu mahoro no mu mbaraga n'icyubahiro, kandi yari ifite amahembe 2 nk'ay'umwana w'intama. Amahembe y'umwana w'intama asobanura urubyiruko, ubutungane n'ubugwaneza,
Ibyo bikerekana imico ya Repubulika Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko umuhanuzi yeretswe inyamaswa izamuka mu butaka mu mwaka w'1798 nyuma ya Kristo. Bamwe mu bakristo baciwe iwabo bahungiye muri Amerika bwa mbere babonye ubuhungiro bahunga ingoma y'igitugu n'abayobozi babi b'idini, maze bamaze kugwira bahashinga ubutegetsi bw'abaturage mu mudendezo w'idini. Bisanze ahantu hiherereye bitangariza ubwigenge bushingiye ku buringanire ngo umuntu wese yaremwe nk'undi afite uburenganzira bwo kubaho kugira umudendezo kandi agashaka icyamuzanira umunezero cyose. Itegeko nshinga ryemerera abantu bose kwigenga kandi abatowe n'abaturage bagakora amategeko kandi bakayahagararira. Umudendezo w'idini nawo barawemererwa, umuntu wese agasenga Imana ye uko umutimanama w'ubimutegetse. Iyo myumvire rusange y'abaprotestanti ihinduka urufatiro rw'amategeko y'icyo gihugu. Ayo mabwiriza abumbiyemo ibanga ry'imbaraga n'amajyambere yacyo. Abatotezwaga n'abakene bo mu bihugu byose bya Gikristo basuhukira muri icyo gihugu gishya ku bushake bwabo no kubw'ibyiringiro bagifitiye. Miliyoni nyinshi z'abantu baketse ko ari umurenge wo ku nyanja. Aho niho Repubulika Zunze Ubumwe za Amerika zakomotse, kimwe mu bihugu bikomeye cyane ku isi. Nyamara ariko inyamaswa y'amahembe nk'ay'umwana w'intama ikavuga nk'ikiyoka kandi igategekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe, ihamagarira isi n'abayituye bose kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari yarakomerekejwe n'inkota ikabaho. Amahembe y'umwana w'intama n'ijwi ry'ikiyoka mu buhanuzi byerekana impaka n'amakimbirane hagati y'amahanga bishushanya. Amagambo y'igihugu ni imirimo ikorerwa mu butegetsi bwacyo n'ubutegetsi bw'ubucamanza. Ayo mabwiriza niyo akora amategeko atanga umudendezo n'amahoro bishingiye ku itegeko nshinga. Ubuhanuzi buvuga ngo izavuga nk'ikiyoka kandi ikoresha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere. Ibyo byanavuzwe mbere ko ari ugukomeza kugira umwuka w'amakimbirane n'akarengane byakozwe n'amahanga agereranywa n'ikiyoka n'inyamaswa isa n'ingwe. Kandi amagambo avuga ngo inyamaswa y'amahembe abiri hatira isi n'abayituyemo gusenga inyamaswa ya mbere yerekana ko ububasha bw'icyo gihugu buzakoreshwa guhatira abantu gukora ibizahesha ubupapa icyubahiro. Icyo gikorwa kigomba kuvuguruza amwe mu mategeko y'icyo gihugu atanga uburenganzira bwatangajwe ku munsi w'ubwigenge bikurikije itegeko nshinga ryemerera umuntu wese umudendezo w'idini yishakiye. Abategetsi ba mbere b'icyo gihugu batekereje cyane gushyiraho amategeko yo kurinda itorero akarengane n'amakimbirane. Itegeko nshinga ryari ryarateganije ko inama nkuru y'igihugu itazigera ishyiraho itegeko ryemera itorero cyangwa rihakana imikorere yaryo, kandi ko nta torero rizahamagarwa mu biro by'ubutegetsi kubazwa ibyo ritujuje byatuma ryemerwa muri Repubulika Zunze Ubumwe za Amerika. Gusa mu gihe umudendezo w'igihugu wagize ikiwuhungabanya, imikorere y'itorero ishobora kugenwa n'ubutegetsi bw'ibanze. Ni inyamaswa ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama yifashe neza, igwa neza, itagira inenge, ariko ikavuga nk'ikiyoka. Itangariza isi n'abayituyemo bose kurema igishushanyo cy'inyamaswa ya mbere. Ibi byerekana neza ishusho y'ubutegetsi buyoborwa n'abaturage, kandi ko mu by'ukuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari ryo shyanga ryavuzwe mu buhanuzi. Ariko si igishushanyo cy'inyamaswa ni iki? Kandi cyakozwe gite? Icyo gishushanyo cyaremwe n'inyamaswa y'amahembe abiri kikaba gisa nayo kandi kikitwa igishushanyo cyayo. None kugira ngo tumenye uko icyo gishushanyo gisa n'uburyo cyakozwe, tugomba kubanza kwiga imico y'inyamaswa ubwayo. Ubupapa. Igihe itorero rya mbere ryinjirwagamo n'imico y'abapagani rikayoba inzira yaryo y'ubutumwa bwiza rikemera imigenzo y'abapagani, ryatakaje ubuyobozi bw'umwuka wera n'imbaraga y'Imana. Maze kugira ngo ribashe kugenzura intekerezo z'abantu, ryashatse gushyigikirwa n'ububasha bwa Leta. Ingaruka yabaye ko ubupapa ari ryo torero buba ari bwo bugenzura Leta, burayikoresha kugeza mu mahenuka y'imbaraga zaryo, cyane cyane bagafatanya gutanga ibihano ku bahakana ububasha n'amategeko byaryo. Kugira ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zireme igishushanyo cy'inyamaswa, ububasha bw'itorero bugomba gusumba ubwa Leta, kugira ngo imbaraga za Leta nazo zikoreshwe n'itorero rimone kugera ku mugambi waryo. Icyo gihe itorero ryabaga rifashijwe n'ubutegetsi bw'abisi, rigakoresha ububasha bwose guhana batemeye amahame yaryo. Amatorero y'abaprotestanti yakurikiye inzira za Roma, bagirana amasezerano n'abategetsi b'isi bahuje nabo ibitekerezo byo kubuza abantu umudendezo w'umutimanama. Icyitegererezo ni imyaka myinshi itorero ryamaze rirenganya abadatekereza kimwe nabo mu Bwongereza. Mu kinyejana cya 16 n'icya 17, ibihumbi by'abavugabutumwa batabwirizaga ibihwanye n'iby'itorero rishaka baciwe mu matorero yabo barahunga, abapastoro n'abizera benshi baricwa, abandi bajugunywa muri gereza, abandi babica urubozo. Ubuhakanyi ni bwo bwatumye itorero rya mbere ryitabaza ubutegetsi ritegura rityo inzira yo kwambika ubupapa icyubahiro ari bwo nyamaswa. Intumwa Pawulo yaravuze ati, aho hazaba igihe cyo kwimura Imana maze uwo munyabugoma ahishurwe. Uko niko ubuhakanyi mu itorero buzongera gutegura inzira y'igishushanyo cy'inyamaswa.
Bibiliya ivuga yuko mbere yuko Yesu agaruka hazaba igihe itorero rizinjirwamo n'ubuhakanyi buhanye n'ubwo mu binyejana bya mbere. Mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zako. Ariko Umwuka avuga yeruye ati, mu bihe bizaza, bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya no ku nyigisho z'abadayimoni. Satani azakoresha ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma, imbaraga ze zose n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma. Igihe uru rwego rwo gukiranirwa ruzaba rumaze kugerwaho, ingaruka nk'izabaye mu binyejana bya mbere zizakurikiraho. Itandukaniro rikomeye ry'imyizerere mu matorero y'abaprotestanti kandi bagikomeje gutandukana, ni ikimenyetso gihamya ko nta kintu na kimwe cyakorwa ngo bazashobore kugira kwizera kumwe. Nta mbaraga ishobora guhuza kwizera kwabo ngo kube kumwe. Ariko mu myaka myinshi yashize, mu matorero y'abaprotestanti bari bafite kwizera gufite imbaraga, gukura bwangu, bafite ubumwe bushingiye ku mahame amwe rusange bahuriragaho. Kugira ngo bagere kuri ubwo bumwe, birinze impaka zerekeye ku nyigisho zimwe batemeranagaho, kandi arizo rufatiro rwo kwizera Bibiliya ubwo basa n'abazikuyemo. Charles Beecher mu kibwiriza cye cyo mu mwaka w'1846 yaravuze ati, si abashumba b'amatorero y'abaprotestanti gusa bahuguriwe kurengera ikiremwa muntu, ahubwo noneho dore turapfukama tukaramya ubuhakanyi, turagenda kandi turahumeka umwuka w'ubuhakanyi. Uko siko Roma yakoze, mbese ubu ntitugendera mu mateka yayo? Niki tuzabona bidatinze? Ahari n'indi nama nkuru y'igihugu cyangwa se inama ikomeye y'isi yose, amasezerano yivuga butumwa n'ibyiringiro ku isi yose. Ibibwirizwa bya Bibiliya, ibyiringiro bihagije, byatanzwe na Fort Wayne mu Buhinde mu kwezi kwa kabiri ku itariki 22 mu mwaka w'1846. Igihe ibi bizaba bigezweho maze bakihatira kugarura ubwumvikane muri bo, hazaba hasigaye intambwe imwe gusa bakagera ku bwiyunge. Igihe ubuyobozi bw'amatorero muri Amerika buziyunga ku mahame batandukanya nk'uko bayaziranyeho muri rusange, ibyo bizatera ubutegetsi gushyira umurego ku mategeko yabo yo kurengera amatorero, nibwo ubuprotestanti bwo muri Amerika buzaba buremye igishushanyo cya Roma, ariyo nyamaswa ya kera bakomotseho. Ubwo nibwo ibihano by'abatemera inyigisho zabo bizashyirwa mu bikorwa. Inyamaswa y'amahembe abiri itegeka bose, aboroheje n'abakomeye, abakire n'abakene, imbata n'ab'umudendezo, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu n'ubu ngo umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga cyangwa ku kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga, ariyo mujinya w'Imana. Inyamaswa ivugwa muri ubu butumwa, abayisenga bagahatwa n'inyamaswa y'amahembe abiri, ni ya mbere cyangwa inyamaswa isa n'ingwe yo mu byahishuwe 13, ni y'ubupapa. Igishushanyo cy'iyo nyamaswa n'ubuprotestanti bwahakanye buzagira imbaraga igihe amatorero yabo azitabaza ubutegetsi kubafasha gukwiza inyigisho zabo, aricyo kimenyetso cy'inyamaswa kigikomeje gusobanurwa. Nyuma yo kuburira abantu ibyo gusenga inyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuhanuzi aravuga ati, aho niho kwihangana kw'abera kuri, bakomeza amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Abakomeza amategeko y'Imana batandukanye n'abasenga inyamaswa n'igishushanyo cyayo maze bakemera ikimenyetso cyayo, igikurikiraho nuko gukomeza amategeko y'Imana no kuyica aribyo bizagaragaza itandukaniro ry'abasenga Imana n'abasenga inyamaswa. Imico y'inyamaswa ndetse n'igishushanyo cyayo ni ukugomera amategeko y'Imana. Umuhanuzi Daniyeli yanditse iby'ububasha bw'ihembe rito, ubupapa, ko azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko. Intumwa Pawulo yo yerekana ububasha buzishyira hejuru y'Imana, ayihinda ishusho amayoberane y'ubugome. Ubwo buhanuzi bwombi buruzuzanya. Kwishyira hejuru y'Imana k'ubupapa kugaragarira ku kugerageza guhindura amategeko yitangiye ubwayo, kuko abakomeza amategeko yahinduwe baba bahaye ikuzo n'icyubahiro wayahinduye. Uko kumvira no gukomeza amategeko y'ubupapa kizaba ari ikimenyetso cy'isumbwe rihawe papa mu cyimbo cy'Imana rurema. Ubupapa bwagerageje guhindura amategeko y'Imana. Muri gatigisimu yabo, itegeko rya kabiri ribuzanya gusenga ibishushanyo ryakuwe mu mategeko 10 y'Imana. Itegeko rya kane rirahindurwa maze bishyiriraho kuruhuka ku wa mbere w'icyumweru mu cyimbo cy'umunsi wa 7 wishyiriweho n'Imana umuremyi.
Abahanga mu nyigisho z'iyobokamana bo mu idini Katolika bavuze ko impamvu itegeko rya kabiri ryavuyemo ari uko ntacyo ryaba rimaze kuko ridatandukanye n'irya mbere, kandi bagahamya ko amategeko biyandikiye ahanye rwose n'uko Imana yayatanze. Kuri bo bavuga ko ibyo ntaho bihuriye n'ubuhanuzi bwo guhindura amategeko y'Imana nk'uko umuhanuzi yavuze ko ari uguhindura amategeko bigambiriwe kandi bigaragara. Azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, guhindura cyangwa gusimbuza itegeko rya kane, gusohoza rwose ubwo buhanuzi, kuko ibyo byakozwe n'ububasha bumwe bw'itorero. Ubwo rero ububasha bw'ubupapa bwabwo bukaba bwishyize hejuru y'ubw'Imana ku buryo bugaragara. Niho abizera Imana bose bakayisenga bazatandukanira. Bazatandukanywa n'uburyo bubahiriza itegeko rya kane, ari ryo kimenyetso cy'imbaraga y'Imana yo kurema n'ubuhamya bw'abayihikuzo n'icyubahiro biyikwiriye. Abasenga inyamaswa nabo bazamenyekanira ku mbaraga bazakoresha bashaka gukuraho urwibutso rw'Imana rwereka abantu ko ari yo muremyi, maze bubahiriza itegeko ry'i Roma. Umunsi wa mbere niwo uzatuma ubupapa bwihimbaza ko bwahinduye n'amategeko y'Imana ubwayo, bukishyiriraho bise umunsi w'umwami. Ariko Bibiliya yerekana umunsi wa karindwi ntaho ivuga gukomeza no kuruhuka umunsi wa mbere nk'umunsi w'umwami. Yesu ubwe yaravuze ati, umwana w'umuntu ni umwami w'isabato nayo. Itegeko rya kane rivuga riti, umunsi wa karindwi ni wo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ubundi kandi mu itegeko rya kane Imana ihamya ko umunsi wa karindwi ari ikiruhuko cy'Uwiteka, kandi Yesaya yabyanditse agira ati, umunsi wanjye wera. Kenshi batanga urwitwazo ko Yesu Kristo ari we wahinduye isabato, ariko bakabeshyuzwa n'amagambo yivugiye ubwe agira ati, ntimwibwire ko nazanywe no gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe. Sinazanywe no kubikuraho, ahubwo nazanywe no kubisohoza. Kandi ndababwira nkomeje ko nta kanyuguti habe n'akadomo na kamwe ko mu mategeko kazavaho kugeza ubwo byose bizaba birangiye ijuru n'isi bikuweho. Nuko rero wica itegeko rimwe naho ryaba rito muri ayo mategeko, akigisha abandi kugenza nkawe, azagirwa uwa nyuma mu bwami bw'ijuru. Ariko uzayumvira akayigisha abandi azitwa mukuru mu bwami bw'ijuru. Abaprotestanti bemera neza ko nta murongo n'umwe muri Bibiliya utanga uburenganzira bwo guhindura isabato. Ibyo biboneka mu binyamakuru byandikirwa muri Amerika. Ishyirahamwe ry'ishuri ry'icyumweru, kimwe muri byo kivuga yuko isezerano rishya ntacyo rivuga cyo guhindura isabato igasimburwa n'umunsi wa mbere w'icyumweru. Undi yaravuze ati, kugeza igihe cy'urupfu rwa Kristo nta munsi wigeze gusimbuzwa uwundi, kandi uko ibihe byakomeje gusimburana ntibigeze batanga itegeko ryo guhindura umunsi wa karindwi w'isabato ngo abantu bajye bakomeza umunsi wa mbere w'icyumweru. Ndetse no mu gihe cy'intumwa nta tegeko ryigeze gutangwa ryo guhindura umunsi wa karindwi w'isabato ngo abantu bajye bakomeza umunsi wa mbere w'icyumweru, umunsi w'umwami. Abagatulika b'i Roma bemera ko isabato yahinduwe n'itorero ryabo, kandi bagahamya ko n'abaprotestanti babyemeye bakaruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru bitewe no kwemera ububasha bw'itorero gatulika bwayihinduye. Muri gatigisimu ya Musenyeri Montpellier ku gisubizo cy'iki kibazo ngo, umunsi wo kuruhuka ni uwuhe? Igisubizo, mu mategeko ya kera umunsi wa karindwi niwo wari warerejwe, ariko itorero ryigishijwe na Yesu Kristo kandi riyobowe n'Umwuka Wera ryahinduye uwo munsi wa karindwi riwusimbuza uwa mbere w'icyumweru, ku buryo turuhuka ku munsi wa mbere mu cyimbo cy'umunsi wa karindwi. Umunsi wa mbere usobanurwa kandi n'ubu ni umunsi w'umwami. Nk'uko ari ikimenyetso cy'ububasha bw'itorero gatulika, abanditsi babo bagira bati, igikorwa cyo gukura umunsi wa karindwi w'icyumweru ariwo sabato yo kuruhuka hawo tukawushyira ku munsi wa mbere w'icyumweru, igikorwa cyemewe n'abaprotestanti bakaruhuka ku cyumweru, bemera ko itorero gatulika rifite ububasha, ikimenyetso cy'inyamaswa, bwo gutegeka iminsi mikuru kandi bakayihatira abantu ngo bakore icyaha. Guhinduka ku isabato se ni iki kitari ikimenyetso cy'ububasha bw'itorero ry'i Roma, ikimenyetso cy'inyamaswa? Itorero ry'i Roma ntiryaretse umugambi waryo wo kwishyira hejuru y'Imana, kandi igihe isi n'amatorero y'abaprotestanti yemeraga isabato y'impimbano bakareka isabato yemewe na Bibiliya, ubwo bari bemeye uko kwishyira hejuru k'ubupapa. Bemeye ububasha bw'imigenzo, bemera n'ababaye ishingiro ry'uko guhinduka, ariko mu gihe bakoraga batyo bibagiwe amabwiriza abatandukanije na Roma yuko Bibiliya, kandi Bibiliya yonyine ariyo muyobozi w'itorero ry'abaprotestanti. Umusenyeri umwe w'Umufaransa yemeza ko gukomeza icyumweru kw'abaprotestanti umunsi wa mbere ari ukuramya ububasha bw'itorero gatulika. Ubwo rero bakaba bahamije ko nabo ubwabo bafatanije iryo hinduka ryakozwe ku bubasha bw'imigenzo y'abantu, kandi babikora basuzuguye amabwiriza y'ababatandukanyaga na Roma, kandi bazi neza ko kwizera kwabo gushingiye gusa kuri Bibiliya yera. Roma yabonye ko yakabije, maze ihumiriza amaso yayo ku bushake ngo itamenye ukuri. Guhatira abantu gusenga ku cyumweru kw'amatorero y'abaprotestanti ni kimwe rwose no gusenga ubupapa cyangwa inyamaswa.
Ubundi kandi guhatira abantu gukomeza itegeko ry'idini ubifashijwemo n'imbaraga z'ubutegetsi ubwayo matorera abakozi igishushanyo cy'inyamaswa. Ikizakurikiraho nuko igihugu cyose cya giprotestanti kizigisha abantu gukomeza icyumweru ku gahato kizaba gisenze inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ariko abakristo bo mu bihe byashize bubahirizaga umunsi wa mbere w'icyumweru bizera ko ari umunsi wategetswe n'Imana muri Bibiliya. Kandi n'ubu mu matorero yose utaretse no mu itorero gatolika y'i Roma harimo abakristo bizera rwose babikuye ku mutima ku icyumweru cyategetswe n'Imana. Imana yemera ubwitange bwabo no kwizera kwabo. Ariko ubwo kuruhuka ku munsi wa mbere bizaba itegeko ry'agahato kandi abantu bose bamaze kurasirwa n'umucyo w'ikiruhuko nyakuri. Uzaramya Roma mu cyimbo cy'Imana azaba yihitiyemo gusenga inyamaswa mu cyimbo cy'Imana, ahisemo ikimenyetso cy'ububasha bw'inyamaswa kuruta icy'ububasha bw'Imana, kandi azubahiriza amategeko y'abantu kuruta amategeko ya Yehova. Nuko rero uwazahabwa ikimenyetso cy'inyamaswa kizaba ari igihe cyo guhitamo ku mugaragaro hagati y'amategeko y'Imana n'ay'abantu, kugira ngo uzakomeza kugomera Imana ashyirweho ikimenyetso cy'inyamaswa. Umuburo ukomeye cyane utigeze kubwirwa umwana w'umuntu n'uwo mu butumwa bwa marayika wa gatatu. Icyo cyaha ni inkoramaraso kuko kizatuma abantu bagerwaho n'umujinya udasanzwe w'Imana, ariko kuvuga ngo utazabuvanzemo imbabazi haba na mba. Ubuhanuzi buravuga ngo marayika avugana ijwi rirenga kandi aringanije ijuru. Ku isi yose abantu bazabutangarira, ntabwo abantu bazakomeza kuba mu icuraburindi ku byerekeye iri hame ry'ingenzi. Umuburo werekeranye n'iki cyaha ukwiriye kubwirwa isi yose ya mbere y'urubanza rw'Imana, bose bagasobanukirwa n'impamvu ituma ibyo bibareba. Abari ku isi bazabutangarira. Muri izo mpaka zikomeye ubukristu buzigabanyamo amatsinda birakomeye. Itsinda rikomeza amategeko y'Imana kandi rikagira kwizera kwa Yesu, n'irindi tsinda rinini ry'abasenga inyamaswa n'igishushanyo cyayo bagashyirwaho ikimenyetso cyayo. Nubwo itorero na leta bizahuza imbaraga kugira ngo bahatire abantu, abato n'abakuru, abakire n'abakene, imbata n'ab'umudendezo gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa, ubwoko bw'Imana bwo ntibuzacyakira. Umuhanuzi w'Ipatimo yabonye abanesheje inyamaswa n'igishushanyo cyayo n'umubare w'izina ryayo bahagaze ku nyanja y'ibirahuri bafite inanga z'Imana baririmba indirimbo ya Mose, imbata y'Imana.